twabaye mu bintu bitari byiza kubera iriya strategie yabo yo guteranya abanyafrika ntabwo ari projet iza aka kanya ni ibintu baba baratangiye kera hari nabo bafata bakabanza bakabirera bakiga iwabo bose babereka ubwiza bwabo ko buri gihe bareba imperetse berekana ko ari beza bashaka ineza ya Afrika nta mu dictateur ubaho muri Afrika ndabizi ko utabyumva ako kanya ko muzi ko harimo aba dictateur nibo bamukreya aho bashakiye bakamukuraho bashakiye twebwe tukaba tuzi ko ari mu dictateur president bakora kudeta tukajya mu muhanda tukishima c'est ça l'Afrique ni ibyo dukwiye kuvamo nongeye kubasuhuza mwese mukurikiye Ukwezi TV muri hirya no hino mu gihugu cyangwa se n'abari hanze mu bihugu bitandukanye baba abanyarwanda cyangwa se abarundi n'abandi babasha kumva ururimi tuvuga bakurikira kandi bakunda ibiganiro byacu bakaduha n'ibitekerezo by'umwihariko abakunda kutwereka yuko bakunda ibiganiro tugirana na Dr. Rusabagirishya cyangwa n'abarundi n'abandi bantu mu mahanga atandukanye bumva ikinyarwanda batwereka ko badukurikiye ndetse banifuza kumenya uburyo babona ibitabo bya Dr. Rusa. Uyu munsi tugiye kuganira nk'umuntu ukunda kutubwira uburyo ibibazo bya Afrika kenshi babiterwa n'aba-imperialiste na politike z'abazungu ziba zishaka benda gusubiza inyuma Afrika. Ndashaka ko udusobanurira nk'uko namwe babyifuje icyo uvuga cyangwa se uko wumva indirimbo ya Alpha Blondy umuririmbyi wa reggae wavuze yuko mu ndirimbo yitwa Les Imbéciles yavuze yuko abanzi ba Afrika ari abanyafrika. Muri iyo ndirimbo aririmbamo uburyo abarundi bisha abarundi, abakongore bakica abakongore n'ibindi bihugu bitandukanye, ndetse avugamo n'u Rwanda buryo genocide yo mu Rwanda yakozwe n'abanyarwanda bakayikorera abandi banyarwanda. Ashaka avuga ati abanzi Afrika ifite ni abanyafrika. Urakoze ku kibazo ibyo avuga si wenyine bivuga, benshi niko bazi bumva ko abanyafrika ari bafite ikibazo ko abazungu turabeshyera. Ariko muri stratégie y'aba-impérialiste muri ya principe y'abadiviser pour mieux régner, ikintu bakoze bwa mbere no kugerageza guteranya abanyafrika. Hariho muri stratégie zabo icyo bise infantilisation, kwinfantiliza umuntu ntakure. Nibyo bakoze ku banyafrika, bifatirize umunyafrika gumane nk'umwana. Iyo urebye ngo urugero rutoya rukwereka ukuntu bari abantu bakreya abenemi babo bakuru barwana bo ntibarwane bakabateranya kwa bimwe mu Rwanda kandi mu barwanira. Rero nko mu Rwanda ngira uraza kubyumva cyane, hari ikintu bise ishkoti kiboko. Ikiboko ni itegeko cyashyizweho n'umuri gitwaga de Klerk mu 1917. Kiriya kiboko nta muzungu yigeze agikubita umunyarwanda. Bakabwira abantu bayoboraga abatware bakaba ikiboko akaba ari gukubita abandi, we ubyanze noneho akaba ari ugikubitwa kandi abantu batabona, we bakakimukubitira hatabona. Noneho bariya batware bose bakajya bakubita umuntu wananiwe guhinga, umuntu wananiwe ikiboko, kandi bakamukubitira rimwe en public. Ku buryo abanyarwanda bakuze b'icyo gihe bari bazi ko abantu babi ari abayobozi babo babakubita ibiboko. Abanyarwanda bose bari bazi yuko noneho abazungu baje kubakiza ikiboko, bavuga ati noneho abazungu bacaga ahandi bati bari abantu reba ukuntu bamaritreta, reba ukuntu babagira gutya na gutya, kandi ntabwo baruta ubwinshi mwirevolte. Numva birevolse ikiba ni igiki, barwana hagati yabo, nta nubwo babazi aho byavuye. Ibyo byose ntabyo babazi, barwana bazi ko umwanzi nure bamukubitaga ikiboko. Wakiremye wazanye strategie abaye umukunzi, kuko we aravuga ati dore umwanzi wawe nguyu, abaye nuko babigenza.
ariko umuntu ashobora kwibaza ngo wenda nk'uko wari utanze urugero ku Rwanda, reka tugere nko ku y'indirimbo nakubajije aho Alpha Blondy avuga yuko abanyarwanda bakoresha jenoside y'abanyarwanda. Yari byose niyo tugiye kureba wenda iby'amoko nuko gutanya abanyarwanda byagiye biza, hari igihe bishobora kuba byarashingiye ku miyoborere mibi yatumye jenoside iba, ariko abanyarwanda bakica abandi banyarwanda. Ese jenoside kugira ngo ibe wenda tuvuge n'inkunga cyangwa se uruhare wenda rw'uburangare navuga imiryango mpuzamahanga yagize, ariko yayigize deja hari abanyarwanda bashaka kumara abandi banyarwanda, kwikubira ibintu runaka mu gihugu. None kuki utavuga yuko kuba abanyarwanda barisha abandi banyarwanda, twavuga ko ikibazo ari abanyarwanda ubwabo bishaye abavandimwe babo, bishe bene wabo, kandi mu by'ukuri bose ari abanyarwanda? Nushaka ntubirebe ku Rwanda gusa, aho ngaho hose ntabwo abazungu bariya b'imperesi iyo baje mu gihugu barareba amarorasiyo mufitanye, bakareba akantu bashobora kuriraho kugira ngo bateranye. Na Sudani y'Epfo ukuntu byagenze murabizi, abantu n'abadinka nibo bantu barwaniye iriya barwaniraga droit, nta nubwo barwanaga gucamo igihugu kabiri, bagira ngo bariya bashaka kwapurika sharia hepfo, bagira ngo bagumane ubukristo bwabo bwo gutegekwa na sharia y'abamizirima. Bararwana imyaka hafi 30. Abantu barwanye iriya ntambara cyane ni abadinka n'abaniweli, ni amatribu ari proche akundana cyane anasa. Bamaze kwicamo kabiri Sudani, kuko ni projet y'abanyamerika, ibyo ngira nare babwiye ko ari projet kidate, ni projet idata mu 1953. Abongereza n'abashatse guca Sudani y'Epfo abemeke ku Bugande ari koloni yabo, abanyamerika barabyanga, bafite projet yo kuzayica ari bo bayiyobora. Noneho kubera hari hepfo muri Sudani iriya petroli ya Sudani kuko niyo anje 75% iri hariya hepfo, abanyamerika bashakaga iriya petroli kuko Sudani ya ruguru yari ifite amarelation proche na Chine n'Uburusiya. Noneho bageze hepfo iriya Bashir ntiyaha petroli abanyamerika ayabashinwa, ariya amapipiri iriya projet ayabashinwa kuko niwamuhaye ku mafaranga makeya, naho bashaka kubaka ku mafaranga makeya. Abanyamerika birabarakaza, ntibashobora kuza directement kubera ubu ngubu abanyamerika ntibakinjira mu ntambara zo muri Afurika directement. Bafite un garçon de course ni France, hanyuma bagatuma gusa n'ubu no muri Ethiopia nibo bahari, ariko ntawe wabona. Ngira ngo sinzi ko babyumvise ejo bundi ziriya modoka zitwara ibiryo za Croix Rouge basanze zigenda zirimo n'intwaro. Warumvise ko mu minsi mike nawo nidogaga bavuga bati dore barakerereza imfashanyo y'ibiryo duha abantu, imodoka bazisaka irizaverezo zira modoka nizitwara ibyo kurya zatwaraga intwaro. Muri Sudani rero bari abantu bari ukuntu bateranya abadinka, bati dore Salva Kiir niwe wabaye perezida, kandi wowe Machar uri docteur wararwanye kubera icyo utaba perezida. Machar yari afite umugore w'umwongereza akazi wari trop active muri politique. None barabateranya, zira modoka z'abasirikare baboni zari zihari, basangaga zuzuyemo imbunda bashyiriye bari abaroberi. None abadinka bariko bararwana, umva l'ennemi de l'Afrique c'est l'Afrique. Ushobora kubaza ko umudinka ari umwene w'umuniweli, sibo. Niba babwira bati dore bariya abantu bashaka mwararwanye iriya ntambara, nta kintu barusha na gitoya, reba imyanya bafashe, bati reka tubafashe umukureho abaruba perezida. Nuko bigenda, ariko ntibizagutangaze, bariko bariyunga, bazabigeraho bimenye. Ariko se niba umuntu yagushutse, ndabyemera yuko wenda yagushutse ahereye ku kabazo gato yamufitanye. Muri iyi ndirimbo nahereyeho nkubaza Alpha Blondy ayisoza avuga ngo Afurika mukanguke, Afurika mukanguke, mu bice bihera aba yavuze ati mufite diyama,
mufite zahabu, mufite cuivre, mufite fer n'andi mabuye y'agaciro akomeye, mufite peteroli, ariko imyenda ibihugu bya Afurika bifite irakomeza kwiyongera nubwo ari mwe mufite umutungo kamere mwinshi. Afurika mukanguke. Ibyo avuga ntabwo byemera. ndabyemera pe. Nibyo Afurika twabaye mu bintu bitari byiza kubera iriya strategie yabo yo guteranya abanyafurika ntabwo ari projet iza aka kanya, ni ibintu baba baratangiye kera. Hari nabo bafata bakabanza bakabirera bakini wabo bose babereka ubwiza bwabo, kuko buri gihe bareba impresse berekana ko ari beza, bashaka ineza ya Afurika. Nta nubwo n'ibyo by'amadiyama n'ibyo biki ntabwo bakubwira ko ibyo bashaka, niyo babitwara bakubwira ko babitwaye ku neza yawe. Noneho ugasanga umunyafurika ntiyigeze abona umwanya, ntiyigeze agira n'ubushobozi bwo gutekereza ko uriya muntu ari umwanzi. Umva ko uriya muntu ari titirere, ari umubyeyi. Nubwo ngubwo kubona Sudani bariya abantu bangira Amerika gufata peteroli yabo bakayiha Abashinwa, ntugire ngo bahe Abashinwa kubera gukunda Abashinwa, ni ukubera Abanyamerika bahaga amafaranga make cyane n'amatakisi menshi. Abashinwa baza bafite babufura amafaranga menshi, ariko bayibahaye ku nyungu za Sudani. Abanyamerika barabara cyane, batangira kwita Sudani abateroristi. Bariko barubaka uruganda rwa farumasi, nuko bavuga ko ari farumasi. Abanyamerika bakavuga ngo bashaka kugira amabombi kuko bafite uranium, baraza bararurasa. Urumva iyo umaze kubona ibintu nk'ibyo, iyo barwanye hagati, iyo baturwaniye, niho umenya projet zabo. Nta wundi uzi yuko niba yakwifatiye wenyine uri mu maboko ya France, umva ko France ari umubyeyi wawe. Iyo batangiye kurwana hagati yabo, niho ubona projet zabo. Nk'uyu munsi sinzi kunahoze nkubwira, nk'ubu muri Mali par exemple, abamariye kuva kera bari bazi ko France badashobora kubaho sans France, ariko Mali yuko produce 50 tonnes za zahabu ijya muri France, ifite petroli, ifite byose. Pourtant barakinnye nyine ibyo Alpha Blondy ndakubwira. Kubera kuva kera Mali ni précaré ya France, ariko ubu ngubu batangiye kubirwanira. Niho abamari batangiye kubona yuko France ntibakunda kubera ikindi, ikunda ibyo batunze. Umuperezida arajyaho, nk'uyu perezida uri uyu munsi ni anticolonial, uriya bakuyeho cyabaye ikibazo. Y'Abarusiya bataza uyu nguyu ntabwo bakiriho. Uyu munsi y'Abarusiya bataba ntabwo bakiriho, n'Abarusiya bataba muri Centrafrique ntabwo tubadera bakiriho. Ubu rero niho Abanyafurika ubu ngubu ibya Alpha Blondy avuga, ibyo avuga ni ukuri pe, byari ariko kubera muvomo ya panafricanisme batangiye kubona yuko ubu nicyo gituma Occident yatangiye kugira ubwoba, ubu Amerika yatangiye kugira ubwoba. Bafite ubwoba bwa presence y'Abarusiya muri Afurika, bafite ubwoba bwa muvomo ya imperialiste. Iriya groupe y'Abarusiya bita ni Wagner, bariya basirikari bari privé, Occident babita ngo ni milice. Urumva babita ngo ni milice urumva icyo ari cyo. Ariko légionnaire français ntabwo babita milice, kandi légionnaire français ni nka privé, ni nka kuriya, ni nka bariya nyine, ariko ntabita milice. Oya mu minsi mike bazabita terroriste. Ubundi abateroriste ni prétexte, ntababaho, ni prétexte. Avuga ngo barwanya abateroriste barwanywa buri munsi ntibarangira, kandi babafinansa banabarema, ntibabaho. Ubu rero Afurika ileta ni igihe cyo kugira ngo imenye umwanzi wayo wariwe. Reka dusubire nko kuri waruvuze uti Sudani yashatse kubaka uruganda rukora imiti, farumasi, hanyuma Amerika irazirarurasa bararubombarida. Yego. Uko kwigobotora aba imperialiste urumva bizoroha mu gihe bafite pretext bakoresha mu gihe bashaka
kurimbura igikorwa babona cyazatuma ibihugu bya Afurika byigira. igituma bizoba nakikubwiye ubu ntibashobora kubikora ibyo bakoze kiriya gihe uyu munsi ntibabishobora kuko bari presence serious. Ariko tuvuze abarusiya hari uhita yibaza ngo iyo tuvuze abazungu twavuga Occidentaux, Uburusiya n'Ubushinwa, reka tuvuge Uburusiya kuko nibwo buri no mu mugabane w'Uburayi. Biri kumwe uri hose yego barakora Ubushinwa Uburusiya bukora kuri Aziya bugakora no ku Burayi. Yego ariko umuntu yakwibaza ngo ese Uburusiya umuntu yavuga yuko bwo ntabwo tuvuza aba imperialist Ubushinwa baba burimo. Reka kuvuga Uburusiya gusa mubwire block iteye ubwo imperialist. Igituma kuvuga ko cyo ngiye bishimishije ubwo imperialist ntigifite imbaraga ntigiteye ubwoba iri mu misi ya nyuma. Hari Uburusiya, hari n'Ubushinwa, hari na Iran. Muri bagirwa Iran, ubu nayo iri muri Afurika. Noneho ababivuga ni benshi so wenyine bivuza avuga ati si kwavuga Abarusiya bati uriya ni umukomuniste. Ndakaba umukomuniste aho kuba umwimperialist. Dufite experience ya imperialism imyaka 75. Ubwo mvuzi ejo bundi simvuze experience yo gucakara badukoreye imyaka 400, imyaka 75 turi kumwe nabo. Ubu se icyo batumariye niki? Iki simbona ikintu cyatuma nkompara Abarusiya n'abari simbona igituma na compara l'Orient na l'Occident. Imyaka 75 ari amaraso Amerika muri Afurika kubera Occident. Ubundi se abakomuniste wenda ubwo yumva z'abakomuniste twajya wenda mu mateka y'abantu barimo nka Che Guevara ko nabo bakoranaga icyo gihe ibitekerezo bya Che Guevara nawe yakoranaga cyane n'Abarusiya abasoviete b'icyo gihe ngira ngo yari Union Soviétique n'Abashinwa. Muri make umuntu udasobanukiwe neza abakomuniste n'abantu bafite amatwara n'imyemerere n'intego zimeze gute? Abakomuniste amatwara yabo nayahe? Communism biraza kubatangaza kuko n'abari Occidentaux aba Illuminatis ni communisme. Ndavuga gusobanurira. Communism ni abantu batandukanye n'abakapitaliste. Communism ni abantu bashaka societe zitagira classe, égalité. Ntawe mukene ntawe n'umukiri. Bitandukanye na capitalisme. Capitalisme c'est s'archir no gukira hari abandi bakenesheje. Ni ntuze ziri opposé. Niba mwarasomye Karl Marx mu bitabo bye yanditse ibyo na capital n'ibindi. Nuvuga ati capitalism irakira ikenesheje abantu. Nimara kubakenesha ati nayo izadegringura izasenyuka. Ibyo yavugaga Karl Marx uyu munsi nibyo biriko birabaho. Kuko ni Afrika bariko bararwanira. Muri kubera ubukiri fite bazayikenesha ubujyani wabo. Niba mara kuyikenesha bazasubira kuyakura he? Urumva ko ushaka gusiba isoko yaho akura amazi. Yes, c'est ça le capitalisme. Biratandukanye na socialisme. Niyo kumbwira ukuntu iriya plutôt biratandukanye na communisme. Communisme biratandukanye na capitalisme. Niyo kumbwira ukuntu rero bari abakapitaliste ibi bakora uyu munsi ari communisme. Abantu bashinze uriya muryango aba Illuminatis, aba Juif. Uriya aba Juif, bari aba Juif atuye muri Israel ntabwo ari Juif n'uye no muryango. Cyangwa bari atuye muri Amerika. Nta nubwo ari idini n'umuryango. Uriya byatangiwe n'abajesuite. Groupe y'abajesuite barareba communisme ukuntu imeze. Baravuga ati iyi ni metode nziza cyane. Atariko communisme ikibi cyayo ni rusange ni leta. Ati twe tugire metode ya communisme ariko bigiye mu maboko yacu. Nabyo umva nuko bashinze capitalism. Batangira abajesuite n'abajesuite abaframaso abareminatis abajuif. N'abandi bari ruhande rwa nka Rothschild. Bose objectif gouverner le monde. Collecte ubutunzi bw'isi bwose bugiye mu maboko yabo. Niyo objectif. C'est contrôler toutes les richesses de la planète. C'est ça l'objectif. Iyo rero bavuga abajuifu ntimukagire ngo ndavuga abajuifu muri Israel nta kibipfana n'umuryango. Ugiye ukareba abakomuniste tuvuge nk'Amerika igiye gutera mu gihugu runaka cya Afurika Abarusiya bakitambika
umuntu ashaka kwibaza ngo nta nyungu baba bifitemo bo ni ideologie bafite inyungu ideologique ni nka kuriya gucengeza amatwara ya gikomuniste agacengera ku isi nuko kabyara wabyumvise noneho ni nka kuriya abanyamerika iyo bagiye gutera ahantu bashaka kwiba bavuga ngo ni demokarasi sibyo batera umuntu bakamukuraho ngo ni dictateur abo bakuye bose ngo ni abadictateur murabazi ba Mobutu ba Gaddafi nta mu dictateur ubaho muri Afurika ndabizi kutabyumva ako kanya ko muzi ko harimo abadictateur nta mu dictateur ubaho muri Afurika nibo bariya reka nguhe urugero uzumva bavuga ngo perezida wa Gabon ni dictateur nawe yakwica abantu nta munsi n'umwe Sassou Nguesso yigeze bavuga ngo ni dictateur kandi nawe amaze imyaka myinshi yishe n'abantu Congo Brazzaville yishe n'abantu reka nguhe urundi rugero rwa hafi uriya perezida wa Guinée Conakry yagize yaprolonge manda ye akora 3e plutôt yahinduye constitution bibi cyaha uwatara ahindura constitution baravuga ngo nibyo byari bikwiye we nta kibazo ko yahinduye yagize 3e manda ngo nta kibazo kuko premier ministre yari yapfuye umuropoza yari yamwishe nuko ko narufa kunda yabanza kica premier ministre nta kibazo nawe mbwira ko compare ibyo bintu none igituma ngora ko nta dictateur baho muri Afrika Mobutu yabaye dictateur par excellence yabaye dictateur nyuma yuko atakibakorera bashatse ko avaho mbere yari umuntu wabo nawe yicaga abantu bose nageraga muri Élysée mu biro bya president mu Bufaransa cyane akamufata nk'umwana we no muri se yarimo none se après Mobutu Kongo byagenze gute niba Mobutu yari dictateur yarabujije amahoro Kongo après Mobutu amahoro yarabonetse Gaddafi yiswe dictateur uyu munsi reba jeta inkude muri Libye umbwiye none uyu munsi uhari niba atari mu dictateur ntabwo bazamwita umudictateur n'umunsi n'umwe bavuga ko hari demokarasi bavuga ko ari demokarasi kandi Libye iri muri situation critique déplorable nta mudictateur ubaho muri Afurika nibo bamukreya aho bashakiye bakamukura aho bashakiye nta mudictateur ubaho ariko n'abanyafurika twebwe tukaba tuzi ko ari umudictateur perezida bakora kudeta tukajya mu muhanda tukishima c'est ça l'Afrique nibyo dukwiye kuvamo birashoboka yuko Afurika ishobora kugira abayobozi ndavuga abayobozi b'ibihugu bya Afurika hatarimo influence mbese hari igihugu kiriho muri Afurika hari ibihugu bingana iki muri Afurika bifite abayobozi bakora nta influence ya imperialiste peut-être muri Afrique du Nord muri les pays du Maghreb hari ibihugu nka Maroc kuko Maroc iyo bahari influence y'abazungu ntibakira umwami ese uvuze umwami bitanibuka akantu mu Rwanda hari ibintu bibiri bajyanishije bashaka ubwigenge baravuga ngo dutsinze ingoma ya cyami na gikolonize kuki babikombinaga nuko abakoloni bon les colonisateurs ntibashakaga cyami kuko bari bazi ko uruwayo zigira imbaraga kuko bazi ko iyo muri Afurika ibaho zigumaho ibihugu by'uburayi bidatwerwa n'abamize n'ibingahe ni byinshi byose bitwarwa n'abami donc muri colonisation bari abantu baje n'aba stratégique baje barateguye kuva kera bari ikintu cyazabangamira akaba ari cyo banza gukuraho aho ngaho rero umuntu yagira confusion kuko niba barabirukanye gikolonize bakajyana na cyami ntibagomba kubyishimira byombi ni gute abanyarwanda bishimiraga yuko ubwami buvuyeho n'ubukoloni bukaba buvuyeho kandi ubwami n'ubundi ari bwo abakoloni batashakaga ubukoloni buriya kubwishimira ngo buvuyeho ni bya bindi nakubwiye bariya abantu barababeshye ngo ubukoloni buvuyeho nyine none se ubukoloni bwavuyeho ryari
bahinduye izina kubera nakubwiye uko ubukoloni bwavuyeho n'ababikubwiye igihe bamaze gutsindwa iriya ntambara yatsinzwe na Moscow bababwiye ngo bave mu bihugu by'abandi noneho babona ko ntibashobora kubivamo kubera n'ibyo batunze babivamo bahindura izina bitwa ngo ni neocolonialism baracyo ubukoloni bwo mu mutwe cyangwa se oya bwarakomeje ariko noneho bikitwa ngo ni ukubafasha gutera imbere kuko ntibaraba mûr abanyafurika ntibaraba mûr tugomba kuba hafi yabo c'est ça tugomba ari titere ariko ni colonisation ni nka kuriya tutandukanya tuvuga ngo esclavagisme yavuyeho haza colonisation wera difference colonisation n'ubucakara bitaniye gusa bari bamaze imyaka ine bafite abacakari wabo noneho batakibakeneye kubera ibyo guhinga byari baragize amaproduction ahagije bakeneye ama-industrie batangiye ibintu by'ama-industrie bakeneye matière première ziri muri Afurika no kwimura noneho ubucakara bugakorerwa iwacu difference nuko batari bakibajyana kandi urabizi ko hari no bagaruye hari bagaruye muri Ubwongereza bw'abagaruye muri Sierra Leone Amerika bagarura muri Liberia kugira ngo noneho bazi babacakara muri Afurika bacukura amabuye y'agaciro bubaka imihanda bubaka amashome de fer badahembwa colonisation n'ubucakara ni apa difference wenda ibyo rero waruvuze ati bavuga birukanye ubukoloni nyine bababwira ko ubukoloni bugiye abantu bakishima ngo ubukoloni buragiye kuko icyo gihe nyine niho nicyo kiboko cyavuyeho ni ikindi sesa noneho byose ari amakosa yabaga icyo kiboko kitirwaga umwami na colonisation yitirwaga umwami bariya abazungu nta na kimwe kuri bo hanyuma abantu bakishima batazi ibyo bishimira ni nka kuriya nyine tujya mu muhanda bishe perezida tukishima ubwo ngira ngo muri uyu mujyi uvuga yuko abazungu hari abayobozi b'ibihugu bya Afurika bishe nk'umwami ngira ngo ni Musinga wagiye kwivuza i Burundi ngira ngo akagwayo gutyo akagwayo yego Rudahigwa ntabwo agiye kwivuza yararwaye iki Rudahigwa afite sante nziza cyane yari umugabo ukomeye cyane yaragiye mu nama yishwe n'umuganga we Dr Vinki yari umubirigi noneho mu biryo bamuhaye sinzi akantu yariyemo kasa n'akamukoze umuhogo noneho umuganga we aramubwira ngo naze arebe ibyo ari byo amujyana muri hoteli amutera urushinge umuntu wize biologie wese arabizi baguteye antibiotique mu mutsi ubundi bayitera muri miskri bayiteye mu maraso ni 5 gusa ahita aramwica ariko ntacyo yararwaye Rudahigwa ni Dr Vinki bamwishe hari procedure wenda ya justice ku bintu nk'ibyo ngibyo yigeze zibaho yabaho gute ariko nta kuntu wasobanura ukuntu umuntu waje yizanye yitwaye ni modoka utarwara ikintu na kimwe yajya kubana n'umudokiteri we agapfa da 5 minutes izo 5 minutes nazo ni 4 minutes za koma gusa ni umunota umwe wo muri koma n'iminota yindi hanyuma wenda dusoza kuri ingingo twanzure ko ibibi abanyafurika bakorera Afurika bikwiye guhabwa ihe nyito bitari bya bindi byuko abanyafurika aribo banzi ba Afurika ndetse bikwiye no kuranduka gute byaranduka ariko umunyafurika wawe umunyafurika noneho tukamenya gutandukanya umunyafurika n'utari umunyafurika kuko twe tubona umuntu rero wese tukamwita umunyafurika noneho reka nk'urugero rubikumvisha neza igihe cya apartheid muri Afurika disidi mwese murabizi bariya abantu barishaga imbwa birabura n'abirabura abandi bari abakozi b'abazungu n'abirabura abandi barirabura ariko sibo ikibikubwira nuko apartheid muze ANC imaze gutsinda
barabahizi bose barabica benshi barabica nuko bariya abantu sont des traîtres ntibakabite abanyafurika hari umuntu udakwiye kwita umunyafurika ni nk'uyu ntuze uriya wakoze kudeta muri Guinée kumwita umugeneye simbona aho tubihera ni umurigeneri français yize muri France afite umugore w'umufaransa-kazi afite ibyo yakoraga byose yahabwaga ama briefing muri France nubwo yakoze kudeta avuyeyo niyo wazanye Sarkozy bazanye iriya gusinyira contrat Alpha Condé akanga kuyisinya nkuriya ntabwo wamwita umugeneye donc abantu nk'abo tukwiye kubamenya nitubita abanyafurika ni nk'uko wavuga ngo perezida wa Cote d'Ivoire n'umuivoirien wawihereye